bw'inyuma bigira mu modoka police hamwe naho bigiraga mu modoka nibibiri bari kubaka bagomba gukora ibibuga bibiri manyafika yindura amafoto akora nako babanje gushinga amatara Stade Amahoro izabantu ukurikije nko kuri apel ukuntu abantu baheze hanze barutaga barimo imbere Oya Stade Amahoro izabantu hari igisubizo kuri bano bafana urabona ko oya nagurira foto manyafika ajyanye hari indi foto yinda ajyanye nyine ubona ko nyine hari space nini cyane ntabwo nanditswe ari umwanya ungana gutya ama equipe azageze gukinana match angaha yose azaje yitegurira ndangwa yitoreza kuri ibibuga ko nabyo bizaba ari ibyatsi bya hybrid bise n'icyo muri stade mw'imbere ariko azaje haberaho n'imikino igitandukanye ya competition birumvikana ibibuga bibiri ntabwo ari mini foot ni ikibuga kiba cyuzuye ikibuga cyuzuye ijana ku ijana Rumva rero impamvu bahise bavuga ngo babivane mu nzira bari kugira ngo nyine bizabonekere rimwe na stade kwanze ibyo byanarangira mbere ushaka kurangira mbere urumva guturasa ubu nibyo byabigoye ariko iyo ugeze kuri iyi etape abasigaye ko barambika synthetic bakabona guteramo ibyatsi iyo tuvuze ngo kubanzaho synthetic bakabona guteramo ibyatsi abantu birabacanga rimwe na rimwe synthetic habanzaho synthetic bakana guteramo ibyatsi oya none senseze ko kintu kizaba ari ikibuga gisanzwe ibyatsi ubwatsi nyine busanzwe ariko nibyo bita hybride bivanze ako hybride bayitera muri synthetic ari ibyatsi bisanzwe kwa kuntu nyine umatera takare aho kujya nkaza ubutaka bitugera kuri synthetic nta ruhara ruzagaragaramo ngo batwubakiye stade pe abari Zavari stade uve kubyo bavuga. No mwe mbere. Stade ni ruhande rwa arena. No na petit stade iri kurangira. Na petit stade. Petit stade buri irakeneye hari arena. Oya. Irakeneye cyane ubashaka. Cyane. Ahubwo se sigiye no kurangira mbere ahubwo. Ariko arena barayivugura nahenzira goye. Nirahenze kandi imikino n'imyinshi numva dufite handball tukagira volleyball tukagira basket ntabwo n'umure ni PC bakwiye kwagira kandi purpose arena aba harimo n'ibitaramo byagombana n'amamatche nibyo irakenewe ariko stade yubatswe vuba ntabwo bisanzwe mu birakorwa vuba cyane mu birihuta ku buryo budasanzwe yagira vumwa kutaha hari deribizahabera hari deribizahabera ndetse habaye ariko kabaraga shasha ngo zabagize ariko urabona ko zaba ari zone mugani y'intuza zone ya sporo ukore hazaba hari na mall supermarket ndo byabivuguzi ko bamwe hari inyuma bihari by'imyitozo koko sinzi niba utari kukibona hari ese kiracyo ni iki Iki ari hakurya arena ni hariya kuri ntuza bari abana ba Ferwafa bari aba baba iryo kuri Ferwafa kuri ya hotel ya Ferwafa se ntuzi ko ari ikibuga se ari ikibuga kuri hotel aba nari nyizi anje urenze kuri federation ukomeza nyine hirya harimo ikibuga rwose kinini cy'isanzwe uko mbibona yahava yabitazabihari rwose Bayi muyese ko wenda hari ahantu ariho kibazo. Yes, ubwo nibyo rero bya Stade Amahoro reka noneho twuze mu makuru twinjira. Ati ejo. Reka tujye. Johnny nabo muri kumwe nizere ko umeze neza. Ariko abantu ntege ariko mu Buholandi bacu komereza aho yari igeze. Oya yakurikiragaho bakayiba. Kuri hotel ya Ferwafa. Ejo bundi byarabaye kuri Fenurudi na. Hari ikibuga kiri hirya kuri urenze kuri Ferwafa. Nimi kibuga kinini bya. Mukuru ndayize ko itarangiye ariko bose. Ayo zime kwa gatatu. Bona abantu banyandikira ngo nta kibuga gihari. Enzo ko kirimo. Harimo espace rwose. Nanjye ntayo nari narenze. Ayibonye duko. Umuntu wafashe amafoto nayakera ko birenda kuzura. Inde? Ayo mafoto. Petit stade barangije gushyiramo intebe n'ubwo hari bivuza gutyo. Oya kandi. Kera kivuga ngo kirenda kuzura. Oya kandi amafoto ari aka kanya. Ngo nabyo aziwe rero. Amafoto nayo aka kanya rwose. Ubwo reka twinjire muri derby.
Mwese, ariko hmm. Mwese kumachi komeza huya rigeze mu Buholandi niko bigeze. Eee, yeah, komeza ya rigeze ikibazo nta kibazo, ibyo nta kibazo. Ariko muri betting y'amasaha 36 ashize bata nta kintu bara match itaraba. 33. 36. 36. Barakwishyuruka ukitahira. Ukitahira bwo bizavamo nyine match ukayigura kwa